Arushije amanota akabakaba 550 Rodri umukurikira. Hanyuma n'abandi bakaza gukurikiraho cyangwa 20 nangana. Jude Bellingham umwe ko nabona afise urumva. So ba kavuga rero ko nka Haaland ngo yaba yabaye wa gatandatu. Hector Ten Hag sakit. Shuas. Ndebera. Ehe. Kangu cyo mu ijambo. Niba ari sakit ubwo turi. Nanditse je bintu ko namukunda cyane. Ndamuretse yabibonetse se? Ngaho musha. Zade tubwiye. Urumva. So resta ya avoir uyu munsi ariko ndabona ari bicyo yayitwara atayitwara twaba tugera twaba yayitwara atayitwara twaba sawa kabisa twaba tubonye umuntu uyitwaye ayitamo amariro officially sacked ajya kunshuka akavukire ndamwemeye mumpe titre ze nirebe ibintu kavukira kuza ubanza ari muri gahunda ikiganiro kimwe gishoje umwanga kirangiye umweme ariko nakavukire niba bikoze ku nguko yego simona nakayishema byanditse urambishye iki ndi kumwe nakavukire okay kabisa. David Olsen atangaje ko uwitwa Erik ten Hag nibyo Erik ten Hag has been sacked by Manchester United with immediate effect. Bifusa has been sacked exclusively reason. Bifusa ten Hag ten Hag arirukanwe byemewe n'amategeko. Fabrice Romano nawe amaze kubyandika. Fabrice yabyanditse ndavyemeye nanje. Na David Olsen nawe amaze kubyandika. Oya. Ndi kuri Kayishema njewe. Weze kuri Kayishema tabyandika nka byemera. Oya Kayishema sari. Kayishema kopya. Erik ten Hag arirukanwe byemewe n'amategeko. Fabrice Romano. Ntabyo guhagarara ku ruhande ngo ramuhagarika matche nye jado bitabara. No no. Indamunite kandi Ruud van Nistelrooy ni uri bufate kipe byagategaga byaracaga amarenga byacaga amarenga jado sawa kabisa camarade van Nistelrooy camarade van Nistelrooy fate kipe ejo bamwerekana ndabona yesa gari kabine indamunite za miliyoni 16 zizamuha bazazimuha asubira iwayo mu Burundi ajye bakavuriya muryango je nibireba kavukire nibindeba breaking news ibukavukire ndi kumwe nawe ntago ngo bari kwihangana amakuru akavuga yuko rero uwitwa Xavi Hernandez ashobora kuzagirwa umutoza mukuru wa United cyo ni ibindi turi ku byasakit we winganiriza na Terime ni Rude ari kuwitwa Xavi Hernandez ngo aba yaragiranye ibiganiro na Omar Barada ariko ntiwigeze kubona akantu kaka umugore we ari kuri piano umuhungu we mu rugo yambaye umwenda wa United bandika ngo Ten Hag gusingura igezweho Erik ten Hag shuti wa gicumbi na shehe na jado ko mbona ubabaye cyo kibazo nge yumva yoriro jado ndabona bimubabaje ariko kibifuza ko burigiye na pimwa buri cyo kibazo iminzane yafuyusa didi yagaruka muri studio jado ko mbona babaye sakit na 11 narigendeye nukuri nako byari ngombwa 9-11 aragiye 9-11 aragiye yari yaratinze breaking news rero uyu n'umugabo amanota 11 mu mikino 9 abayobozi ba United ba Ineos babonye ari make cyane jado igihe ni ikintu cyo kubatandukana okay iyo ni breaking news ikigano gisigaye ni shehe utubwira rero ubu ndarataha ikigano ni kirangi uri buze arasabwa guhindura iki oya wiza kuneka ubu ngumu ngiye gutaha ubu uri kumwe na kavukire yego ijara kwijana uri buze arahindura iki oya indamunite zirabonetse kavukira mubaza iki ubu ngumu akabanyamakuru bagira amafoto reba nk'iyi cyane nakiri ikintu wambaza nk'iyi foto bayise bakubitaho Desire oya tubwire ibyihutirwa kuko se zirimo irajya ari ngombwa uri buze uramusaba iki nacyo musaba kavukire yakoze ibindi zabimenya muri weekend zakina nande urakina na Chelsea. Ruud van Nistelrooy niwe uhawe inkoni. Niwe uhawe inkoni.
umuntu mu bintu bye ndakira abakunzi ba Manchester United kuri telefone ujya no kurigara ubabaze ati uremeranywa muremeranywa rya shitani ryavuyemo ndiryo riri mu kingura riramubwiye ati nanjye nari nagiye rya shitani ni rya rya shitani ryo muri rogo kumbe ryari rigiye tukagira ngo kumbe ndiryo riri mu kingura nari nakuvuye ati toka shitani ryagiye rirakaye rigiye exit DDA abakunzi ba United amafoto bayafatanyije arabi bakiriye gute iyirukanwa rya Eric Ten Hag urumva ishitani ryavuye muri rogo ako nka Eric Ten Hag yumvije uburyo tuvuga nira cyangwa uri muryango we twabonye kare ubwo se bifu busawe nta muryango afite ko uvugaga nta nama imugarika uvugaga mukanya ariko ariko none uyumva n'ikinyarwanda urumva yari byahombye bana ariko se tubaye serious urumva ubifashe kamemo hari byo agomba guhindura bitagendaga neza ni nk'ibe bintu byihutirwa didiye nkingura nanye ni sokere umuntu yategereza ibyanya akazi kanye nakarangije no niki kintu yihuti che Ruud van Nistelrooy araza gukora iki kihutirwa kimutegereje nka bibiri bitatu ngo yihuta agomba gukora para Manchester United Ruud van Nistelrooy ikihutirwa cyambere gikomeye kumenya ngo ubwugarizi bwe buri kumwe nande nibandi bagomba kugarira gushyira ku murongo ubwugarizi kubera ko yego uyu muvandimwe buri cyumweru ashiramo aba defenseur bashya buri cyumweru kandi n'ahantu hagomba kuba abantu bafite ubwumvane Ruud van Nistelrooy rero sinjya kubimwigisha kuko yabanye n'ibyo ngibyo arabizi ko kugarira buri muri DNA ya Manchester United kandi yabanye na ba Vidic na ba Ferdinand abizi ko bakinaga imikino myinshi na bagari Nevi voilà ashake atranche avuga ati ni kana kugomba kugarira birakupendereye ati kimwe yego icyakabiri yego muri uko kugarira ntabwo ugariza ububaho bw'abadefenseri bane badafite umusantineri navuga ati ngewe nimero gatandatu wanjye ni uyu nguyu cyangwa se ndabakinisha bombi yego kuko namara kumenya kuko mu bazamu bari kwitwara neza nubwo atsindwa ibitego byinshi ubona narimo yego mwana nacyo wamuveho yego kandi suko abuza abadefenseri uyu nari mu bihe bye na tranche bane n'umuri imbere yawe yego sawa umusigire oyari mu bintu bye bise ko ari mu bintu bye uyu ikipe rigara yivunikiye ese nk'uyu ko yaje aturutse hirya zo kuza mu bintu by'abandi kubikiniramo sibwo bamukinguriye ibirisi urabo natamukinguriye agiye abaje ni sawa bose ikindi uyu muvandimwe kimuremereye cyane urabona Eric Ten Hag muri rusange cya gatatu hari ukuntu yari yarashizemo concurrence itari sene muri effectif ya Manchester United. Uko imavuga ngo ni concurrence itari sene n'umukinyi kwitwara neza uno munsi ejo ntabashe gukina. Ndagura nko kuri Amad utanze n'urugero. Il faut que il y ait une grande équipe. Une grande équipe ijyana na competition muri group. No guhembera witwaye neza. Bikagora undi kumukura. Ese byo twavuga kuri zibazi cengo nabandi? Yego. Buriye une grande équipe iyo dashizemo concurrence iri sene groupe yose itakaza. Nashire groupe yose muri concurrence kandi umerita kine kuburyo na wahunda avuga ati ndakora imyitozo umusimbura. Si bise uyu nguyu yararimo tubwira ngo bipfubusa ngashyira kwibera be yaza. Ibyo bintu birahomba. Irunurunu abakinyi b'abanyarwanda. Ibyo birahomba. None se hari yigeze kwanga gukinisha uyu ninde wakinaga muri APR? Juma. Baranatsindwa. Ibi bintu rero Eric Ten Hag afite devoir yo gushyira konkira yana umuntu ajye muri competition ko nyayo kugira ngo groupe yose ayifate yego ikindi yaryoshaga iminzani bari igende ibi nibyo byagize ikindi cyo gusoza uri umuvandimwe Eric Ten Hag urabona Manchester United yari ifite ibyago bikomeye igice cya mbere kijya kurangira n'igice cya kabiri kijya kurangira match yatsindwaga ibitego byinshi rero ni byiza ko umutoza atandukane na mugenzi we aracyana umujene n'undi nawe ni umujene ajye kuri touchline bumva ijwi rye iyo mitore zigezweho azabikora iyo mitore zigezweho Ten Hag yumva ijwi rye nawe kavukire ngewe nta kintu nkubaza CD hakurya naho umusimbura wa Etienne yageze Bujumbura ninde yitwa Patrick Sangwa Patrick Sangwa yageze Bujumbura avuye mu Bubiligi
ku munsi weje afitana ibiganiro kugira abari hariya ntibakoranye barakoranye no majwi ibi ibintu bitabara ishya ku ruhande iyo bitabara nyine ujya ku ruhande sawa re so Erikten hage rero sawa umuhajwe wiwenye ni igendere ntago twamwa ariko hari nibitabara bigushira ku ruhande nibitabara hari bitabara bigushira ku ruhande mbere yuko babishyira ngo sidike ndumva sacte ziyongereye no kuwa kane trosten sacte ngaho dusoreza reka mbashimire mu sasa urakoze cyane nimo aratoza cyangwa aratomba ngo nawe ngo Djibouti musezereye sacte sacte mwakoze cyane ubwo niyo nkuru dusorejeho niyo dusorejeho tuzasubire ku munsi wejo Ballon d'Or ni ku mugoroba bagenzi bacu bari sisegura tuzaza ku munsi wejo tubisosengura yaba ari muri DSTV yego ubwo rero tuzasubire ku munsi wejo saa 8 zirabura amasegonda.